iyi ni radiyo gahuza miryango ivugira i londres kuri metero 19 n'eshanu mirongo itatu n'imwe na ine n'imwe ivugira ku mirongo ya fm mu karere k'ibiyaga bigali no kuri interineti kuri bbc gahuza akadomo com ni saa kumi n'igice ku isaha mpuzamahanga ya gmt ni saa kumi nebyiri n'igice ku masaha yo mu rwanda no mu burundi muri studio muri kumwe na pruden Weriwe weriweho teze matwi bbsi gahuza miryango wahuri hose ku isi ikaze kuri radio kuri bbs gahuza com kuri facibook liv mu buryo bw'amashusho no ku mirongo migufiya shotweve dore ingingo zingenzi z'amakuru turambura mu kanya kuri uyu wa autarikia2 zukwaum mu burundi hari kuba igikorwa cendikwa ry'abanyagihugu bazatora mu matora ateganyijwe mu mwaka utaha a225 ariko komisiy yashinzwe seni iravuga ko imibare yabiyandikishije kugeza ubu mu minsi itatu ishize yerekana ko urugero ruri hasi yabitezwe abamaze kwiyandikisha bangana n'umuriyoni umwe ibihumbi amajana na mirongo ine na babiri n'ijana na cumi n'umwe mu rwanda abahinzi baravuga ko bugarijwe n'ibibazo birimo imbuto y'indobanu bihenze ariyo ntandaro yo kuzamuka kw'ibiciro hari gukoreshwa uburyo bushya bw'umucanga kubera iki kuko iyo ukoresheje itaka kagemwe kamwe nk'aka ngaka kaguha ibirayi hagati ya dutanu na dutandatu iyo ukoresheje buno buryo bwo mu mucanga akarayi kamwe kaguha uturayi hagati ya cumi na dutanu na makumyabiri muri aya makuru kandi tubafitiye n'umuhanzi w'umunyarwanda ndumushakamvu ndiruti ndurutimu ndi numushakamvu utagira imbeho mu nda nige masanga intore ntibwibagirwe n'abazamuganga ndetse navugwa mu mikino nk'uko bisanzwe buri wa gatanu ibyo byose n’ibindi bindi turabirambura mu kanya nyuma y'uko nina iradukunda abanza kutugezaho andi makuru y'ingenzi avugwa ku isi Umwe mu bantu bazwi cyane mu bubisha bwo guhohotera abana baciye kuri interineti yakatiwe gufunga ubuzima bwose n'umucamanza wo muri irande ya ruguru bivugwa ko alexander makartini yahohoteye abana barenga ibihumbi bitatu n'amajana atanu bo mu bihugu mirongo itatu akoresheje umwirondoro utari wo kuri interineti abategetsi bavuga ko makartini yigira umukobwa akiri muto mu guhenda abo yahohoteye kugira bamurungikire amafoto atabagenewe kwerekanwa umwe mu yahohoteye muri amerika imyaka cumi n'ibiri yari yahuye akoresheje ya se aho kwemera ibyo makatini yamusabye gukora umucamanza isi ibyo byaha bimwe mu byo kuryohera no gukora ikibi byasize inkovu mu bwana bw'ababikorewe umukuru w'urwego rwa oni rugezwa uburenganzira bwa zina muntu voka tuke avuga ko amakungu akwiye guhagarika intureka ziri mu burarukugagaza akagabisha ko amasezerano yo kurwanya ihonyabwoko ategeka ibihugu byayemeje kubuza ko riba mu itangazo ry'ibiro byiwe jeneve tuke yisiba iri ko biraba ibihe bya mbere bibi kurusha ibindi byose muri iyo ntambara aho abanyagihugu b'abasivire bategwa amabombe bugarizwa kandi bakishishwa inzara ni nkuru ya imojani fokisi muva mwiza ujya pirimenti ku magenge iryo tangazo ryerekana kurushirizaho gukoma induru mu nzego za mbere zo hejuru muri iyo ntebe kubera ko biraba mu majyaruguru ya gaza umukuru w'urwego rwa oni rujyajwe uburenganzira bwa zinamuntu fokitoki yavuze yuko igihugu cyose cy'abantu kiboherwa mu guterwa amabombe hata na hamwe hatekanye hasigaye ibihugu ijana na, na bitandatu vyo vyemeje amasezerano ya geneve turk akaba yabibwiye ko ubu rero bitegerezwa gukora kugira ayo masezerano yubahirizwe na cyane yongeye ko ko hari ivyago ko haba iho nyabwoko ibihugu vyose amategeko abitegeka kubuza ko riba gushika ubu abategetsi bakuru bawo oni baririnze ijambo iho nyabwoko ku vyerekeye gaza ariko amajambo ya turk kwa goko, ashawora, ni ukugabisha vyeruye mategeko muza mpuzamakungu yerekeye iho nyabwoko ashobora gukoreshwa umushikiranganje wa libani wo guhanahana amakuru yisi gitero ca israel caguyemo abanyamakuru batatu icaha co mu ngwano ziad makari yagirije Israel ko yatumbereje n'ibigirankana kuri abo banyamakuru igihe bari baryamye mu nzu yakira ingenzi mu gitondo co kuri uwa gatano

inama nkenguzamateka yo muri kenya ivuga ko aho yakirira ubutumwa bwa emel hahagaze gukora kubera ukurengerwa n'ubwinshi bw'inyishu zishavu ku nteguro y'itegeko ryo kongereza ibiringo vy'umukuru w'igihugu inama amateka yari kwirakira ivyiyumviro vy'abanyagihugu ku yibwirizwa shingiro yo kongereza ibiringo vy'abategetsi batowe bive ku myaka itanu

uwahoze ari umutegetsi mugabo mu mubwi rwano uzwi cyane wa rodi resisitense ami yakatuye igifungo cy'imyaka mirongo ine ku byaha byo mu ngwano yakorewe mu buraruko bwo mu gihugu cy'ubuganda no mu bihugu bibaye urwego rwihariye gwa sentare nkuru yo mu buganda ruca imanza z'ibyaha byambukiranya imipaka rwa igihano kirekire cya mbere tomasi kugero mu rubanza rwa mbere nk'urwo mu gihugu inkuru ya andi soya mwumva mwijwi bya yiveti kabatese tomasi kweyoro yahamwe n'ibyaha mirongo ine na bine kuri mirongo ine n'umunani ya birimo kwica gufata ku ngufu gushimuta no gusahura yakatiwe ibihano byinshi kuva ku gifungo cy'imyaka itanu kugera kuri mirongo ine bizakomatanyirizwa hamwe uwo mugabo wahoze ari umuyobozi wa erera yashoboraga gukatirwa igifungo cya burundu cyangwa igihano cy'urupfu ariko abacamanza batangaje ko birengagije ibyo bihano byombi kuko yinjijwe muri uwo mutwe w'abarwanyi akiri umwana bongeyeho ko yagaragaje kwicuza kandi ko atagifatwa nk'ubangamiye sosiyete igihano cye kizagabanywaho imyaka cumi n'itanu yari amaze mu buroko abamwunganira mu mategeko babwiye urukiko ko ateganya kujururira icyo cyemezo umutwe wa rwodo rezisitensi ami ushinjwa gukora amabi mu majyaruguru ya uganda kuva washingwa mu mpera za mirongo inani na joseph koni umaze gusimbuka inshuro nyinshi yashatse gufatwa igiti cy'abantu bapfuye mu gihuhusi muri filipine ubu cyashyize kuri mirongo ine na batandatu n'abandi mirongo ibiri bandi babuzwe irengero ibihumbi amajana bahungishijwe bavana mu ngo zabo biracagoye gushyika mu duce tumwe tumwe turi aha twonyine cyane cyane mu karere ka bikoru perezida fedinama kose yabuze ko ubufasha bushobora gucishwa mu kirere ku butaka cyangwa mu mazi icyo gihuhusitami ubu cyavuye muri ayo mazinga ariko uturere twinshi turacarangwamo imvura nyinshi biracashoboka ko icyo gihuhusi gishobora kugaruka kigatera kandi sida urakoze nina iradukunda kuri ayo makuru ya bibisi kase ku makuru arambuye duhera mu burundi ahari kuba igikorwa cyandikwa ry'abanyagihugu bazatora mu matora ateganyijwe mu mwaka utababiri na makumyabiri na gatanu imibare yabendikishije mu minsi itatu ya mbere ni ukuvuga kugeza kuri uyu wa kane ejo hashize yerekana ko urugero rw'abamaze kwiyandikisha ruri munsi ya makumyabiri n'icyenda byabo urwego se ni irushinzwe gutegura amatora rwiteze ibyo byatangajwe n'umuyobozi warwo posipere ntaho urwamiye mu kiganiro yahaye abanyamakuru kuri uyu wa gatanu cyangwa urwamiye yanasubije ku myidogo y'abanyagihugu bo mu turere tumwe na tumwe tw'igihugu bavuga ko bategekwa kujya kwiyandikisha ku ngufu hamwe n'iy'abanyapolitiki banegura ingenga bihiye amatora inkuri irambuye tubaze jidas yihundi mu nduhu uri bujumbura mu kiganiro yahaye abamenyesha amakuru prospere ntarwamiye arongoheye umugwiseni urire gutegura amatora yabanje gutangaza ibitekerezo by'abanyagihugu bamaze kwandikwa ku rwego rw'igihugu abamaze kwiyandikisha bangana n'umuriyoni umwe n'umwe na ni ukuvuga ni ibice hafi ku kw'ijana dufatiye ku bantu twiteze ko bashobora kuzokwitaba iryo yandikwa intara y'aigitega niyiz' ubwa mbere hamaze kwiyandikisha abarenga 482 iyize ubwa nyuma nayo ni burunga hakaba hamaze kwandikwa abarenga gato 25 mu burere bumwe hari abanyagihugu ko baburabuzwa canke bagategekwa kuja kwiyandikisha ku nguvu hari n'abasitanteri bimi ngombwa abanyagihugu babituye kubera batariyandikisha akarorero ni muri komine mpanda intara ya bubanza mu rwandiko musitanteri w'iyo komine na dine n'ibitanga yasohoye kuri uwa kane yategetse ko umunyagihugu wese afise mu ikomine ategerezwa kubanza kwerekana agapapuro yiyandikishirijeko ibi vyatumye bamwe n'abandi bagira amakenga bakibaza ko iyo ngendo iteye kubiri na demokarasi none porosperi ntarwamiyaronk wese niyi abivuga ko iyi iki abene barafise uburenganzira icyo bita drw barafise n'icyo basabwa icyo bita drw leta yari ifashe ingingo y'uko isabye umwenegihugu kujya kwiyandikisha sikosa biri mu bibi leta igejwe igihugu kibanda kirera abenegihugu. gihugu malariya iteye bavuga ati murundi n'umusegetera ubutaburo arahanwa ikiza gitera turavuga ngo tugenda mw'icyandagishe umwe ntibabacandaze barakosheje hamba vuba hari n'abanyapolitike banegura indangamuntu y'ikirangaminsi cy'amatora mu gihe igikorwa cyo gutanga intonde kizaba ku igenekerezo cya cenda gushyiraho kujya mirongo irindwi na gatatu kigarama ubumwaka bamwe muri bo babona ko hasigaye umwanya muto cyane ku bwabo icyo kirangaminsi nticyorohereza n'abazuba bifuza gushinga inani gaburiyeri banza witonde harunguye umugambi wa pede itegeko rigenga amatora mu ngingo ya mirongo ibiri n'icenda iravuga yuko inani z'imigambwe zishoboka mu gihe umukuru yumaze guhamagarira abantu mu matora mugiyekuraba kirangamisi nao ca seni e, umukuru w'igihugu azohamagarira abantu kwitouza itarike indwi zukwa cumi na kabiri hama itarike icenda abantu bac batanga gutanga amadoshye cane mvura rero ngene itaie indi umukuru maze guhamagara ico kirangamisi umunsi nk'ubu itariki umunani imiryango ishobora kujyamo kugira ngo bagire inani ha icyenda icye batanga gutanga amadosi nubwo ko gikumira abantu bashaka kujya kujya hamwe nungahanyene prospere ntarwani arongoheye se ni yatanze inyishyu abifuza kugira inani umugambwe a na b na c niyo babe baravugana Niba babe baravugana iyo tariki rero ntiyagira ikivuga ati umugambwe donato n'umugambwe bazujya hamwe bayitubwira bahitabwira abazanidosi bari baripanga umunyamugambwe azi yuko azoja muri koalisiyo n'undi mugambwe bakaba bataravugana ari ndiriki rero kiranga minsi twakishikirije itariki 15 zukum ni ni ku kwezi kwa cm1m os taihafi mezi abiri amatora mateka nayabaje nama bamakomini atekanijwe kwigenekezo rya 5 2025 ruheshi 25 yabakenguzamateka atekanijwe kuba 23 mu kakaro umwaka wa bibiri na mirongo irindwi na gatanu amatora y'abakuru y'imitumba nayo azuba ku mirongo irindwi na gatanu umunyandagaro umwaka wa bibiri na mirongo irindwi na gatanu gira idasi ihundi impundu i Bujumbura tuve i bujombura tujya mu rwanda aho urugaga rw'abagize ibigendanye n'ubuhinzi bw'ubworozi n'amashyamba randa agakacosi trade union r2 mu mpine z'icyongereza bavuga ko kwegereza abahinzi inzobere mu mwuga n'ibikoresho nkenerwa birimo n'ifumbire imbuto ari nabyo bizafasha kongera umusaruro w'ubuhinzi bityo rero n'ibiciro by'ibiribwa ku isoko bikagabanuka abahinzi bavuga ko uretse imihindagurikire y'ikirere bugarijwe kandi n'ibibazo birimo n'iby'imbuto y'indobanu bihenze bituma igishoro ku bihingwa kiba kinini ari nayo ntandaro yo kuzamuka ku biciro ku isoko i kigali inkuru ya ivi aha ngaha turimo turatubura imbuto z'ibirayi mu mucanga noneho ubu buryo budufasha kugira ngo dusarure uturayi twinshi mu butubuzi bw'imbuto y'ibirayi mu karere ka musanze mu mugi y'u rwanda musone vode ni agoronome n'inzobere mu gutubura imbuto mu kigo cy'ubutubuzi cya siri potato fandi aranyereka imirimo ikorwa ngo haboneke imbuto nziza y'ibirayi igurishwa abahinzi igatanga ibirayi byiza n'umusaruro mwinshi kuko iyo ukoresheje itaka ukagemuwe kamwe nk'akangaka kaguha ibirayi hagati ya dutanu na dutandatu iyo ukoresheje buno buryo bwo mu mucanga akarayi kamwe kaguha uturayi hagati ya cumi na dutanu na makumyabiri abahinzi b'ibirayi bavuga ko igishoro kiri hejuru cyane bitewe n'imbuto y'indobano urihenze amafumbire imiti n'ibindi bigenda mu buhinzi igishoro kiba kiri hejuru kuko ubutaka bwarazamutse bwarahenze noneho n'imbuto zarahenze ubwo amahirwe dusigaranye ni nk'ayo kufumbire kuko ifumbire yo irimo nkunganire ya leta ko imbuto zo ziba zihenze kandi hari n'imbuto ziba zi twavuga ko atari nziza kuko ziba zimwe zimaze no gusaza mu butubuzi bw'imbuto nk'izingiro ku buhinzi muri rusange by'umwihariko mu mbuto y'ibirayi hari inama bagira abahinzi mu buryo bwo gukoresha imbuto nziza yizewe kandi ishobora kongera umusaruro Sinduhunga nduhunga venza ni umuyobozi mukuru w'ikigo gitubura imbuto y'ibirayi cya sida potato fandi umuhinzi uzakubwira ati nahombye ni wa wundi uzagafata ya mbuto y'igihumbi tuvuge na magana abiri cyangwa y'igihumbi noneho akagenda wagahinga nabi atujuje adakurikije aya mabwiriza yo guhinga neza akazasarura toni ziri munsi ya makumyabiri kuri hegitari wowe arahomba twebe imbuto niyo twayishyira no ku bihumbi bibiri ariko akagenda agahinga neza agakwiza amabwiriza yose akabona toni mirongo itatu n'ubundi yaba akiri kunguka ni uvuga ngo ibanga riri muri imbuto nziza inyongeramusaruro zihagije zaba ifumbire mvaruganda ndetse n'imborera kugira ngo uzazamure umusaruro ushobora kugera kuri toni mirongo itatu kuri hegitari mu gushakira umuti bimwe mu bibazo bigaragara mu buhinzi urugaga rato rwanda agrikacirizi teredi yuniyoni rugizwe na bamwe mu bizi by'ubuhinzi ubworozi n'amashyamba rumaze gutangiza umushinga mugari w'imyaka itanu ukubiyemo ibikorwa bitandukanye byo gufasha abahinzi kongera umusaruro Isaac munyaneza kuri urugo rugaga zimwe mu ngamba dufite niugukomeza gukora ubuvugizi ngo habeh kugabanuka kw'ibiciro kwimbuto kwegereza ibikorwa remezo abahinzi kugira ngo babone umusaruro mwiza kandi mwinshi ikindi cyagatatu gatatu ni ngo dukomeze gukurikirana imikorere yabari babiri kwashize ku murenge bagiye gukorana n'abahinzi badakorera mu birahugwa bakorera mu mirima tumenye ngo ese umunsi kuwundi ni icyo bakora ibibazo abahinzi bahura nabyo ntibihe bikemugwa bite ibyo rero bizagira uruhare mu gutuma umuhinzi yeza umusaruro umutwaye amafaranga makeya ndetse n'igiciro kibari gitoya ni umushinga uzakorera mu turere twose tw'igihugu mu kuwutangiza hanamurikwa ifumbire izegerezwa abahinzi kandi ku giciro gito ni ifumbire yahawe umugisha n'ikigo cy'ubuhinzi n'ubworozi rabu ngo yitezweho gutanga umusaruro mwinshi emabure rwa akuriye ikigo cy'ubuhinzi n'ubworozi rab mu karere ka rubavu ikibazo cya mbere ije gukemura iyi fumbire bitue mu gihingwa ceravuba bivuga ngo twari usanga dufite ibirayo bwabyo byereraga iminsi mirongo icyenda ufashe nk'ubwoko bita kirundo andi moko nka kinigi gikungu izombutuzeraga iminsi jana na makumyabiri bivuga ngo rero nka kirundo ushobora kuzabona igeze nko ku minsi mirongo itandatu ubwo n'amezi abiri bivuga ngo tuzaba twingutse igihe ive buyana bibisi gahuza miryango ba urakoze ive iyo nkuru ni nayo izaba iri ku kiganiro imvune imvuntuke ejo kuwa gatandatu tugeze ku isa moya zibura iminota cumi n'itatu mu rwanda no mu burundi muri siyo za bibisi n'andi ane ni saa kumi n'imwe na mirongo ine n'irindwi mu kanya turakomeza n'amakuru arambuye inyuma akaruhuko gato cyane n'iprodansi y'inyuma tuge kumuziki tugane n'umutima wacu masamba intore masamba akaba ari n'umutoza w'itsinda ry'u rwanda ry'imbyino n'indirimbo gakondo amaze ibiherero igihe mu bitaramo yizihiza imyaka mirongo ine ari muri uyu mwuga nyuma y'ibitaramo bimaze kubera mu rwanda muri canada no muri Danemark yaganiriye na mugenzi wacu odase makado amusanze buruseli mu bubiri aho yari arimo gutegura indirimbo muhore wararaye mu buhanga bugezweho masamba asa anasigura urugendo urugendo rw'ubuzima n'ubuhanzi bwe muri rusange ndetse n'udushya twe turi amatwi ndicyogere mu mfubase ngo umenye abazangira icyubera mu mihigo nkabandi warwageze abigarama rw'angarabumburanye zo kurwana mwiza umutwe warutangira muze ngabo uwanze gushira amakirengate ndinyerabeza ndi ndiruti ndirutimu ndi numushakamvu utagira imbeho mu nda nige masamba intore Navukiye burundu ko kundaho kurira ndahiga n'amashuri yanjye nta n'ubwo byangoraga agakora ko ikinyarwanda ni ikirundi tuvuge bimwe ntangira niga guhamiriza no kubyina maze kwegera imbere ho gato na papa arangigisha kuba umutoza ufite imyaka irindwi icumi indoto yanjye icya mbere cyari futuboro ariko negere gato hejuru harimo no kuganira n'ababyeyi banambwira yuko yeguri burundu ariko umenye ko uri impunzi nuko wamenya kwanza ibijyanye na gakondo yawe aribyo bita imico kama mu gihundu kumenya amateka hanyuma ibyo bizagufasha no kuba n'igihe uzagendayo uzaba ufite pake ebyiri zuzuye no mu myaka nka makumyabiri n'umwe cyangwa makumyabiri n'ibiri se isanga abandi ku rugamba kurengwa udufatanye utabarira igihugu vuga ngo ugiye hazakugwe neza hazakugwa amahoro ndagusezeye ariko ndakwifurije kuzagira amahoro kandi asaba imana yuko uzagaruka tukabona birira ntiyumve gusa n'abanyarwanda muri kongo ni igihugu natemereyemo cyane nayo mfiteyo ababyeyi zazagoma zamasisi zabihwe zarucuruza ku misozi y'umurenge naragerageho kubera ko ururimi kenshi wasanga rubahuza ari giswahili n'iringara ntitamfata arwaye igihuta kubera ko nyikunda cyane nditanyishije muri ingara ni umutoza wa bare nasiyonari igihugu gitumirwa hirya no hino kwerekana umuco wabo umuntu arimo katwara byari mu ntambara ariko ubu ni igihugu kandi nange ntagenda nyine n'abanyoboye bafite ibintu by'ubungubu byose by'umunyagihugu wiyubashye n'idarapo hari umwaka wagezeho nimba ndirimbo nyinshi zijyanye n'ubukwe ubukwe bwose ubona wese aho ari hose si kigali gusa mu rwanda rwose ndajyayeho ntabwo gusa ko bahuza amatariki ngira uwo mpakanira ku nyota wa nyuma ngizi muhungu w'ubuhungu nasha ibyangombwa ubigeze nabi ndakunze ubuhanzi mbukora ndi muto mbukora mu buhunzi i Burundi mbijyana ku rugamba ndigisha urubyiruko nibiza n'inyongera kuri gihe ako karere mboka masamba intore rero katugejeje ku kiganiro cy'imikino na y'ivebu cyane imikino

mwereyeho neza mwese abatezematwi bbci amakuru y'imikino rekambajyane muri za shampiyona zitandukanye ku mugabane w'uburayi impera z'icyumweru hateganyijwe imikino ikomeye ya el classico mu bihugu byinshi mpereye muri espagne real madrid izakira barcelone mu gihe amakipe yose ahagaze neza kandi ari gutera ibitego byinshi umukino uzaba ejo kuwa gatandatu real madrid iri hafi yo gukora amateka imaze imikino myinshi idatsindwa hashize amezi cumi natatu yose n'imikino mirongo ine biiishize izahura na mukeba wayo w'ibihe byose barcelone yashyizeho amateka y'igihe kirekire idatsindwa imikino miongo 4 n'itatu yose hagati y'umwaka wa bii na bbircumiumu8ani mu bwongereza english premier league yo iduhisha iye umukino uzahuza arisenali yakira liverpool arisenari ishobora kuba iri mu bihe bitari byiza abakinnyi basa n'abibagiwe ikinyabupfura cyo kwirinda amakarita atukura ndetse n'imvune ni umukino myugariro mugiriyamu saliba atazakina nyuma yo guhabwa ikarita itukura mu mpera z'icyumweru gishize mu bakinnyi bashidikanywaho gukina umukino harimo kandi buka bukayosaka ni mu gihe evapuro yo imyuka yayirushaho kwiyongera uko igenda itsinda umukino ku wundi mu gihugu cy'ubutaliya ni interdomila izakira juventus ku cyumweru naho mu bufaransa el classico itegerejwe ni marseille izakira paris angerme ku cyumweru hagati aho umukino uteganyijwe kuzahuza ikipe ya barisilone n'ikipe ya teretiko madiride mu kwezi kwa cumi na kabiri birashoboka cyane ko wazabera i imayami muri leta zunze ubumwe za amerika ibi ngo abayobozi ba la bizeye ko fifa izabiha umugisha bizaba ku nshuro ya mbere umukino wa la riga ubereye muri leta zunze ubumwe za amerika ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru ku isi fifa ni ryo rizatanga umwanzuro wa nyuma kuri icyo cyifuzo kugeze ubu uwo mukino uteganyijwe gukinwa ku itariki makumyabiri n'ebyiri z'ukwezi kwa cumi na kabiri mbere gato y'ikiruhuko cya shampiyona ya esipanye biteganyijwe kandi ko atletico na bariseroni bazakina irushanwa rya esipanye supa rizahuza amakipe ane mu ntangiriro z'ukwezi kwa mbere rikazabera mu gihugu cya arabiya sawudite ayo niyo y'imikino nabahitiyemo kuri uyu wa gatanu genda yive bucyane murakoze iyi vereka tugume kigari nk'ijambo ivete muri baza muganga mwireho neza perade ni imwe mu ndwara zifata uruhu ituma umusatsi upfuka mu buryo butunguranye turayisobanurirwa na muganga albin irakarama mu bitaro la croix du sud berade icyongereza babyita ngo ni aropeshe ya reyata ni indwara umusatsi ugenda biyizanye ariko igatera uruhara rutari rwa ruhara rwa burundu igaragazwa ni uko ujya kubona ukabyuka mu gitondo ugasanga umusatsi wavuyeho nta kintu cyahakubise nta ndwara wigize urwaraho ukavaho ku ruhare se arahanyerera ariko nubwo haba hanyerera ubasha kubonamo twatwo umusatsi uba uzazamukiramo ni indwara iboneka cyane mu bagabo no mu bagore abana n'abantu bakuru ishobora kuza ugasanga umusatsi wavuyeho igice kimwe ishobora kuvaho hantu henshi ishobora gufata n'ibindi bice by'umubiri naho byabimenyetso ku mutwe n'ahandi biza bimeze na bime gutyoiterwa yeah, niki rero ni uko ivumbagatanya k'umubiri ubu ni cyo abahanga bari kuvuga cyambere na mbere cyiza nona icyo bitangubonmaradi imuniteri cyangwa maradi oto ubu umubiri ukora abasirikare bajya kwataka umusatsi nibiwugize aho utereye ntabwo ari umusatsi gusaho ku mutwe ubwo ni ku mutwe ingohi ibitsike i ukuvuga ngo ahantu hose hari urwoye n'ubwanwa pead y'ubwanwa iranaboneka cyane ahantu hose hose hari n'ig ifata n'inzara ifata ibice byinshi cyane ariko hari ibindi bongeraho batekereza ariko bitarhamwa bavuga ko ishobora kwihutishwa n'ibindi bintu bitandukanye nkama infesiyo bajya bayavuga hari izindi ndwara amaradiyo toyime nk'izi ifata umwingo ibyo bita terediyiti dashimoto za tirizomyi ariko ubu icya mbere na mbere ni umubiri ukora abasirikare bajya kwirwanya hanyuma iraryana bigenda gute ntabwo iraryana habe iyo ubwayo ntikurya ibyo ushobora kukubabaza ni ukukubangamira mu bijyanye n'imitekerereze

cyo mufashe umuntu wagize icyo kibazo kwa muganga pelade ni indwara igoranye kuvura nimigoranire yo kuvura bituruka no mu kitera kitaramara kugaragara neza nuvuga kitaramara kugaragara neza nubwubungbu nka kjabiitemaradiyotomin ariko ntago ari byo gusa urumva no kuyivura nabyo biriuze kugorana ni indwara isaba ngo kenshi utega amatwi umurwayi pe ntabwo wenda kujya kumwica ariko ugomba guha agaciro uburyo bimuremereyemo icyo ni icya mbere niyo na none ukongera ukareba ese nta zindi ndwara afite ukareba ese no mu buzima busanzwe nta siteresi nyinshi afite ni urugero kuko siteresi nayo iri mu bintu bishobora kudekaranshi yo perade ukabanza ukamenya se no mu muryango we ntabwo ari abantu bagira iyo ndwara ya perade nabyo ni ngombwa ko twumvijemo icyo kintu cya hereditedi donkuru karagiteri jenitike ukareba gute ni ngombwa cyane ngarutse ku miti rero hari myinshi hari iyo dusiga hari iyo guteramo hari ibinini hari ifasha imisatsi kuzamuka hari uburyo bwinshi ntibagiwe ko bavuga nka mirongo itandatu ku ijana iyo ufite iyo perade tuvuga purake kaka cya gice kimwe cy'umusatsi cyavuyeho bavuga ku mezi atandatu ubundi ko binikiza umusatsi ugatangira ukizana bakongera bakavuga ngo iyo ari uruhara rwavuye umusatsi wose wose mu gihe cy'umwaka umusatsi ushobora kuba wigaruye byagiye bigaragaraho umuntu umwamuha imiti undi ntibayimuhe nundi ukazabona uburyo bevoro bazamera mu mezi atandatu mu mwaka ntahatandukaniro ikindi n'iyo miti nubwo tuyikoresha ntabwo ntabwo wanywa umusatsi urahita uza wose wose hari abo uhita uza pe ariko undi aricyo kubona ko abona umusatsi utangiye kugenda uza uduce tumwe tumwe ikindi ni uko n'indwara ishobora kugenda igaruka ibyo ari naho hahandi haziramo ngo umurwayi m'uvurema muganire ibyo bintu mubyumvikaneho umunsi ushobora kuvura ibi nyuma y'umyaka ibiri ukabona hazi hafashwe ibindi bice by'umubiri muganga alben irakarama wadusobanuriraga ku ndwara bitaperade ituma umusatsi upfuka mu buryo butunguranye ni naha rero dusoreje twibutse ko kwa dukomeza kwakira ibibazo ikigali mirongo cyenda emal ni bazamuganga at jml com muramuke neza uramukenawe yivete ndetse na muganga arubanye irakarama mwaganira agane namwe mudusinyije umusozi w'ibiganiro byacu byo kuri uyu wa gatanu gusa nk'ubwo ariko ushobora kongera kubisanga kuri bibisi gahuza akadomo komo ejo kuwa gatandatu nimboni mbano ku cyumweru ni ibice bibiri by'urunana byanyuzeho hano kuri bibisi gahuza miryango twafashijwe na abi wiriciya ni porodanse y'inyubako ze guhitamo bibisi gahuza miryango kuri uyu wa gatanu ndetse no muri icyo cyumweru urararyana wikendi nziza